Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Abakurambere bacu babintwari ubaha imboneza bitekerezo z'ibihe byose bitubera urufunguzo rufungura inzugi zose ntacyo tubura n'umuco wacu w'i Rwanda Abiki gihe natwe turaguhimbaza mana ibyaduhigaga waduhaye ababitsinda mana y'i Rwanda uhorana natwe iteka ryose Shyirambere nshyize imbere urukundo nirwo rwa mbere Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Kutatatira igihango umuco nta kibazo utabonera igisubizo ibyo tubizi neza twabibayemo Imana inka n'ingoma n'ikirango cy'umuco Nujya mu kwemera Imana y'i Rwanda izagufasha ubukene nka yinjiye ntiwamenya aho bunyuze igihugu gicirwa no kutagira umuco Indangagaciro z'umuco zizahoreho Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Erega turakumva turi wenyine Ibitangaza byarabaye tuzahura igihugu twishimira mu mana ko hari aho kigeze ntiyaturinze izarinda n'ibyo twagezeho wemeye kumvira Imana wese agera ku ntego Imana yamuremeye kuba ntawe usa n'undi ntatekereze nk'undi bituma isi igera ku byiza byinshi kandi bitandukanye mbifurije kuzagera ku migambi Imana yaremeye mwese Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana Ibitangaza mana bigeraho ndabizi ukorera mu bawe bikangeraho ndabizi banguya hakomeye ndaguhimbaza mana